mwaramutse Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Reka turirimbire Imana muri iyi ndirimbo. Shyira Yesu hejuru, fungura umunwa usenge, Kristo ariho. Haleluya, Imana ishimwe itubyukije. Reka turirimbe. Rema kira rema yo mwijuru umwami mwiza ufuti ese n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye. Rema nshuti yanjye tuzamubona umwami mwiza ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye. Nshuti nimureme tuzamubona Yesu uwo mwami mwiza ubupfubyi tuzaba tubisezeye. Nimurema rema nshuti yanjye rema Yesu ariho kuruhuka, ijuru ririho. Haleluya haleluya, Yesu ariho. Rema Yesu yarazutse, mu ijuru tuzabyibagirwa. Haleluya, ndagushima Yesu, ndagushima Yesu mwiza, ndagushima gitare, ndagushimira kuri rema y'iki gitondo. Hari igihe turuhira mu isi, hari igihe tunanirwa, ariko ndagushimira iki gitondo tubwiye ngo nitureme. Iyi ndirimbo ikaba yongeye kuremesha imitima yacu, iyi ndirimbo ikaba yongeye kuremesha ubuzima bwacu. Iyi ndirimbo, muri iyi ndirimbo twatwongeye kumva uvugana natwe mwami. Rema yawe yo mu ijuru tukaba twongeye kuyumva. Hariho kuruhuka, hari igitondo cy'umunezero, hariho igitondo cy'ibirori, hariho igitondo cyo guhozwa amarira, hariho igitondo iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe.
hariho umunsi tuzibagirwa umuruho, amarushywa yose, umuruho byose bikarangira. Haleluya, haleluya. Ndagushima Yesu, ndagushyira hejuru Uwiteka we, ndagushimiye ko hari igihe cyo kuruhuka, ko hari aho tuzaruhukira tukaba amahoro, aho tutazongera kubabazwa, aho tutazongera kwangwa, aho tutazongera gutotezwa, tutazongera kunanizwa, aho tutazongera kwibuka ukundi byatubayeho, aho tutazongera gusuhuza umutima, aho tutazongera kurwara, aho tutazongera gusonza, aho tutazongera kunanizwa, aho tutazongera kugambanirwa. Hoya, hoya. Ndagushimiye Yesu, ndagushimiye ko ijuru ririho kandi hari igitondo cyo guhozwa amarira. Ushimwe Mwami, izina ryawe rihimbazwe. Twakiriye irema uduhaye muri iki gitondo irihumure, turaryakiriye mu buzima bwacu, mu mitima yacu, mu ngingo zacu. Mitima yacu ikomere, mitima yacu igumye igira ibyiringiro, mitima yacu iharanire kugumya gukiranuka, tugumya dukiranuke, kubera ko hari igitondo cyo kuhozwa amarira. Hari igihe ibi byose bizashira tukabaho mu munezero udashira. Urakoze Yesu ko wabiduhesheje, urakoze Yesu ko wabidufatiye, urakoze Yesu ko wabidushyizemo, urakoze Yesu, niwe tubikesha. Haleluya, haleluya. Amena, amena. Rema y'iki gitondo uyakire. Shalom y'iki gitondo ni rema, humura, komera, komera, humura. Bwira umutima wanjye ngo we kumpagararamo. Hari igitondo cy'umuzuko, hari igitondo cy'amashimwe, hari igitondo cyo guhozwa. Haleluya, haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana, Abafilipi 3 murongo wa 20 turageza kuri 21. Naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava, ari we Mwami Yesu Kristo, uzahindurira uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Amen. Naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava, ari we Mwami Yesu Kristo, uzahindurira uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Ndashima Yesu ko dufite aho tujya twebwe. Ndashima Yesu ko igihe cyo kubabazwa kigira iherezo, igihe umubiri utubabaza, igihe ibibazo by'isi bitubabaza, igihe agahinda k'isi kuzura mu mibiri yacu, mu mitima yacu, hari igihe cyo kuzahindurwa, tugahindurwa imibiri, igahindurwa, tuzahindurwa bashya. Dutegereje umukiza. Iwacu twebwe ni mu ijuru, nubwo tunanizwa ariko rema y'iki gitondo ni komera. Nubwo umuntu ashaka kubyuka agasanga bimeze nabi, rema. Ushobora no kubyuka ugasanga bakwibyo, ugasanga ibintu byahindutse, waryamye amahoro, ariko rema. Ushobora no kubyuka hariya ugasanga n'ingingo byahindutse, umuntu akabyuka aryamye ari muzima, akabyuka arwaye, ariko rema muri iki gitondo ni ngo, nk'uko umuririmbyi twaririmbye yavuze ngo mwene data rema. Rema, rema, rema. Nimureme abera, nimureme bakozi b'Imana, nimureme. Hari igihe uyu mubiri utuma ducishwa bugufi, uyu mubiri utuma tunanizwa, uyu mubiri tugendanamo tukumva umuntu, harimo kuruha, uburuhe, harimo kuruha. Ibyo byose bizarangira, bizashira. Naho twebweho iwacu ni mu ijuru. Icyacu ducungane n'ikanzu yacu ntiyandure, ducunge dukiranuke. Iwacu mu ijuru tuzahozwa amarira. Mwihangane, twihangane, tuzasohora aya mahoro. Nubwo urugendo rubaye rurerure, nubwo hari igihe nawe tugera tukibaza aho twakandagiza ikirenge ngo dukomeze urugendo, ariko icyo nzi cyo nuko iwacu tuzagera aya mahoro. Mwuka rero ngo adufashe, ni umufasha, tumwemerera adufashe, kandi tugumye dutumbire Kristo wazutse, dutumbire Yesu umwami wacu. Haleluya, haleluya. Icyo nzi cyo nuko hariho kuruhuka. Muhira tuzaruhuka, iwacu tuzaruhuka.
umukiza dutegereje Yesu ari hafi kuza. Komera mwene da, komera mu Kristo, komera mwana w'Imana, komera. Yesu ari hafi kugaruka. Data ari hafi kohereza Yesu umukiza wacu ngo aza turuhura, aza tujyane tujye kuruhuka. Komera, ngiyo rema y'iki gitondo. Kuraje dukomeze urugendo. Kuraje komeza ukorera Imana ihangane. Kuraje komeza usenge ihangane. Kuraje komeza utumbire umusaraba ihangane. Kuraje komeza ukazanye urugendo. Komeza ukazanye, turi hafi kugerayo. Haleluya. Imuhira baradutegereje, iwacu mu ijuru umwami ahimbazwe. Kristo asingizwe. Turamushimiye Mana, turagushimiye ko waduhaye Yesu, kandi tukaba dufite ibyiringiro ko iyi si iwacu, dufite aho tujya, aho waduteguriye, kandi waratwemeye, twemera nk'abana bawe. Niyo mpamvu turi gukazanya mu rugendo, niyo mpamvu turi gukora vuba dusiganwa, kubera ko igihe kiri gushira cyihuta. Turagushimiye iki gitondo kongeye kutwibutsa ko iwacu atari mu ijuru, nubwo twakirirwa mu isi, nubwo twarara mu isi, ariko tukamenya ngo iwacu si hano. Tugakora dusiganwa, tugakora dukiranuka, tukagenda twezwa. Ndasenze ngo uyu munsi twongere twibuke ko ijuru ririho, kandi abera aribo bazaritaha. Turushaho gusiganwa. Kristo ari hafi kugaruka. Ibimenyetso byerekana kugaruka kwe byose byaragaragaye, nta gisigaye. Ducunguze uburyo umwete mwawe. Uyu munsi tuzirikane ko ijuru ririho. Uyu munsi dushira intimba, bariraga niduhore, ababa bari bababaye niduhore, nibahore. Kristo azatujyana, kandi hariho guhozwa amarira. Niduhumurize isi iwacu. Niyo mpamvu itwanga, niyo mpamvu abanyesi batwanga, niyo mpamvu Satani atwanga. Ariko icyo nzi cyo ni uko Kristo naza tuzaruhuka. Urakoze Mwami, turagushimiye Mwami. Ongera utwambike imbaraga Mana, tugusabye imbaraga mu rugendo. Ongera utwuzuza imbaraga Kristo, ongera utwuzuza imbaraga iki gitondo. Tugusabye imbaraga z'urugendo, tugusabye imbaraga z'umutima, tugusabye imbaraga n'ubwenge, tugusabye kugenda dukira. Tubagusabye Mwami, ongera utubashishe, ongera udushyire ku rufatiro, ongera udukomeze Mwuka wera w'Imana. Ongera dufashe mu rugendo, dukomeze uyu munsi. Yesu, dufata amaboko, amazina yacu agumya mu gitabo. Ntihagire ikintu cyatuma amazina yacu asibika, ntihagire kurangara kwatuzamo, ntihagire agahugi kaza muri twe, ahubwo ducunguze uburyo umwete, kuko Kristo ari hafi kugaruka. Urakoze gitare cyacu. Ndagushimiye Yesu ko wabiduhesheje. Ndagushimiye Data ko watwemeye, ukatwakira nk'abana bawe, dusiganirwa kugera mu rugo kwa Data, aho dutegereje umukiza akazava. Urakoze Mwami. Amen. Shalom shalom. Umunsi mwiza. Umenya ngo humura, hariho kuruhuka. Iwacu ni mu ijuru. Bye. Tiyange akuzi Yesu, humura, aza gutabara. Komera iki gitondo. Komera babebeneze. Yo. Mureme, tuzamubonayo umwami mwiza, ubupfuzi ndetse n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye. Nimureme, nshuti nimureme, tuzamubona n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye. Nimurema nshuti yanjye, nshuti nimureme, tuzamubona umwami mwiza, ubupfuzi ndetse n'ubupfakazi
tuzaba tubisezeye. Rema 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 Yesu ariho, humura tuzamubona uwo mwami mwiza, ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi tuzaba tubisezeye.